Haleluya, ndabasuhuje abantu mwese dukomeze kubana mu ijambo ry'Imana. N'ubusanzwe ni Pasiteri Pacifique. Reka tubanze turebe mu Bagalatiya 5, umurongo wa 22. Aravuga ati: "Ariko rero imbuto z'Umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka." Amen. Umuntu wese weza imbuto agira kwihangana. Umuntu wese wakiranutse, wemeye Yesu akamugenderera, azagira gukiranuka, azagira amahoro n'ibyishimo. Kandi amahoro nta handi wayakura usibye atari muri Yesu. Amahoro nta handi wayavana atari muri Yesu. Amahoro ntago ari amashuri wiga, ibyishimo nta handi twabivana atari muri Yesu. Ibyo byose, nshuti bene data, reka turebe mu Migani 18, umurongo wawo 22. Aravuga ati: "Abonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka." Amen. Ahangaha yabonye umugore mwiza ahawe n'Uwiteka, aha amugiriramo umugisha. Urugo rufite amahoro, rufite ibyishimo, Uwiteka yagezemo. Abagize ukwizera bose, Imana izabatoranya mu butoni. Amen.